Nguyu yambwiye ngo: "Man, ni byinshi uko wasavinga amafoto, wabura telefoni ukayabona mu buryo bworoshye." Hari ukuntu uba ufite amafoto rero cyangwa se videwo zawe muri telefoni, bakwiba telefoni cyangwa se wayita cyangwa wayigurisha, wagura inshya ukaza kubibura. Aha ngaha rero ngiye kukwereka uburyo wabibona. Uraza hano kuri iyi app, iyi ngiyi ya Play Store, ukandeho, nurangiza ujye hano hejuru dusearchingira, wandikemo ijambo "photo" cyangwa "Google Photo", byandike murebe, warangiza ukemeza. Iyo umajije kwemeza rero iraza, dore ni iyi ngiyi muri kubona, ugaclickaho, warangiza ukaza hano ukayidownloadinga. Njye bari kunyaka kuyiupdatinga kubera ko nsanzwe nyifite, ariko urayidownloadinga ikisavinga, warangiza ukagaruka muri telefone yawe bisanzwe, ukaza ukayirebamo. Dore ni iyi ngiyi twari twadownloadinze, warangiza ukayikoraho. Umajije kuyikoraho rero, uba uri kubona amafoto yawe bisanzwe, uraza ukajya, uraza ugakanda hano hejuru, aha ngaha, aha muri kureba, aha ngaha muri iyi nguni kuri kariya gafoto, warangiza ukaza hano niho bashyiramo email. Nanjye nari nyisanganywemo, ariko hari igihe uba ufite nk'ebyiri, ugakandaho ugashyiramo iyo ushaka, wumva ushaka gusavinga amafoto yawe. Iyo umajije kuyikandaho rero, ubwo ni ukuvuga ngo iyo email uba uhisemo niba igomba kujyaho amafoto, uza hano hasi handitse backup hari off, ugakanda kuri aka kajambo k'ubururu, ugakanda backup turn on. Cyangwa se iyo udakoze ibyo ngibyo, uza hano hasi kuri setting ugakoraho. Umajije gukoraho, ukuvuga ngo iyo umaze gukoraho barabikuzanira, bakakwereka ahandi hari backup, ukaba wayikoraho ngiyo hejuru, ukayiturninga off, ukamakinga sure ko aka kantu ari ubururu. Ibyo ngibyo iyo birangije rero, ni ukuvuga ngo usa nk'uwigarukiye inyuma ho gato, ukagaruka inyuma, ubundi wamara kugaruka inyuma, ugenda ugenda ugaruka inyuma byose ukabivamo, wamara kugaruka inyuma ukaza mu mafoto yawe, warangiza ukavuga ati amafoto yanjye, warangiza ugahitamo ifoto imwe, warangiza ugakanda kuri aka kantu ko hejuru kareba hejuru, wanyura ku gakanda ugaruka inyuma, urabona ko hano ku ifoto yawe yo mu nguni bari kukwereka ko biri kuloadinga. Gusa ibyo byonyine ntibiba bihagije kugira ngo amafoto yawe yose yisavinge. Uragaruka ukaza hano kuri library, wamara kuhaza ukajya ukanda kuri buri cyumba, ukaza muri library niho ibyumba biba biri, ugakanda ku cyumba wumva ushaka ko amafoto ariho yisavinga. Iyo umajije kugikandaho, hahita haza kano kantu ukagaturninga on, kakasa muri ririya bara ryenda kuba ubururu, ukagenda ugenda ubikora kuri buri cyumba, buri cyumba, buri cyumba, kugira ngo amafoto y'icyo cyumba yisavinge. Mbibutse yuko iyo umajije kubikora ntabwo ari ngombwa ko buri gihe uzajya uza, ahubwo iyo ufunguye data amafoto yo ubwayo aribwiriza akisavinga mu buryo bworoshye. Ibi ngibi ubikora ku munsi wa mbere ukimara gushyiramo ino application. Iyo umajije kubikora gutyo, iyo ufunguye data wigiriye WhatsApp, amafoto nayo agenda yisavinga kuri email gake gake, kandi uko agenda yisavingaho, uvuga ngo iyo ubuze telefone urongera ukadownloadinga ino app, warangiza ukagenda ukabisangamo.